Wagize ngo sininyere uri gutwara abantu. Tugende, tugende. Twaranaga ngahe? Tugende. Wi. Birasa naho ugiye. Tonde wi, ndaje ubu, ngiye gufata akamoto, urahazi? Ndahazi, tugende, tugende. Ah, ngarahazi. Ubwo rero motari. Ndacyari utuntu. Kari ni wowe. Komera mwe. Komera. Komera mwo. Wari uri aho iminsi myinshi, wari ubuzeho. Ko ugiye? Dore ubu nari ngiye, banjanye Nyamirambo nyine. Bose mwimukiye mwo? Mwese ko twimukiye Nyamirambo. Amakuru gawe? Dore natwe ubu dusigaye turi Ngaho. Kacyiru. Nanjye nsigaye ndatega n'akamoto. Warakize disi, Imana yarakoze. Ngo hari uko ujya ufite amaga. Uri kwibuka Ntabwo tucyuka. uzi gufata abagenzi ngo ntibagwe. Oya, ntuzi ko muri guhoberana mukamba. Ngo heruka ugifite amaga. Uheruka tucotsa runonko. Urabyibukaga nawe, cokora hano ego. Mu rugo bakadusiga amameza, bakadukubisha n'ibideyi. None uri kuntinza, wareka tukagenda. Kanda se kunginga. Kanda se kunginga, umugabo utase kunginga abaga ari imbwa. Jenda waduherukana. Ni kera. Hashize imyaka 4. Ewe, nari Wari urahari. ngukumbuye. Cokomere. Wabaye umuzungu n'izina ry'Imana. Turi Nyamirambo n'ubu umuzungu, dore ubu nsigaye niyo ndi kwitembera ku bumoto ngo cyane. Ukoraga iki? Nkoraga ikiretse gufite ubu wese. Niko kazi ukora. Nanjye nkoraga ibiyede sha, ako ibiyede barambyaga ngo ni akazi keza. Ubu urashe kunginga. Kanda se kunginga. Reka turase ku ngingo. Ndore akantu ko gukora kuvidura ubu wese kabagamo amafaranga gafatika. Bahembaga ngahe? Nanjye Kuvidura metero ni 10,000. Kuko iki? Metero. Karimo amafaranga Harimo sha. da. Sanga ku munsi mfite nk'umetero 5. None ubu wari ugiye? Urasa ku ngingo. Kuvidura wese wagize tukagenda. Akazi ko kazi ushinzwe. Nyine muri kuntinza. Reka mata, ngaho genda, ngaho genda. Ubwo mwa Ubwo nahakurikira. Ukundaga kutajya muri izi nzira. N'izi nzira, n'izi nzira. Sawa sawa. Umva, umva. Umva, garuka nkubwire. Sikorera rwose kandi ihangane, nibagiye kukuba amakuru ga Tereza. Tereza ameze neza, ubu yabonye n'umugabo. Si ku bwabo. Koko. Karori. Koko bameze bose. Ba Rudiga bose baraba. Ako usibye ko Rudiga amajije gupfa ejo bundi sha. Amaze kwinanga. Twaramuhambye. Kuko bikira mara wamanukiye abantu mu gataraga wi. Twaramuhambye. Ngo Gutaya. yishwa n'iki? Agomba Sha kutayamaye. Ngo twarahuraga. Mbashamuke. Oya, komeza wicare, nta kibazo. Zime, zime. Umva wa mugabo. Zime. Wamwicaze mu by'amakuru bwa mushuti we. Jesi, ndakwishura. Ibyo. Arakwishura, arakwishura. Ihangane katwase kunyengo mbwi zime. Ha? Gira tugende. None ubwo. Tugende. None ubwo kuwumye. Icara neza tugende. Icara neza, mugenda turi ku mukerere. Reka dusubiraneyo. Oya, none se? Ahubwo utari wagenda, si mushiki wawe ameze ate? Arakomeretse Wa ko mugabo yarase. waje tukagenda. Yabuze umugabo. Wakwicaye tukagenda. Dore ari ukuntu baba bagutera metero kare nguca metero kare. Ubwo neza neza aba ararase. Uyu ni umu Nyine yararambagijwe, uzi ko neza iyo ashatse n'umugabo wo bikanga. Ye. Avayo. Aye, nose ubwo yararase. Kumvikana. Kumvikana. Sorry gato. Nose ubwo yararase cyangwa yabonye umugabo? Wa mugabo. Niko byagenze. Wewe. Yabonye nawe nyitondeshe sha. Muziranye. Yabonye umugabo, ubwo nyine biba Yarashatse ngombwa avayo. ko batumvikana, aragaruka. Aragaruka neza rwose. Sawa nawe, ubwo kanigende. Nanga yavanyeyo. Ubwo kanigende. Agenda nari ngiye kugutera ariko nsubiye mu rugo. Kandi nanga Amasaha agamfashe. Kandi nanga yavanyeyo, nanga yavanyeyo. Nyagwenge yaje guciragura nk'uwarwaye iseseme. Mushiki wawe byari buno bimeze ute? Byaragiye. Yagarutse agaseseme ari kose. Ibibuno byaragiye. Ubwo nyine kanigende niwe. Nta kibazo. Nuko. Sa wicare kuri moto uje iyo wari ugiye, natwe tuye ku moto. Moto. Garuka. Garuka utwara umugi. Ubwo nibagiwe naho ngiye Nyamirambo. Sawa sawa mwa, sawa. Sawa. Sawa sawa mata. Naho nuko byagenze. Dore agutwara neza. Garuka, nibajya kumusaba nimero. Mbese umva kandi. Garuka, umase we, garuka, nibagiye nimero ze, ubu sinajya na nimero ze njyane. Mvira kuri moto, nimero si niho n'urugendo ugiye gukora. Mvira kuri moto, gira vuba. Urivumbuye. Ndivumbuye si bikireba iminota maze hano ngo Cyane. umusezere. Ndatega iyindi, genda, genda. Ngo niba agiye kumusaba nimero, iyo uzi umusaba kare. Kwihanganira iminota 2 tukaganira n'umuntu Ziba. tuziranye ni ikibazo. Wakwicaye tukagenda ukareka kuvuga ngo nye. Ntabwo ngiteze, mva hano mva mu mazi. Wakoze nibi, nanjye ntabwo ngigutwaye. Ntabwo ukintwaye buri serious. Genda.